Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Yesu agiye kuva kuri isi ngo asange se, igihe yari ku meza hamwe n'abigishwa be, ashengu ku mutima maze avuga yemeza ati, ndababwira ukuri koko, umwe muri mwe agiye kungambanira. Abigishwa be batangira kurebana bibaza uwashaka kuvuga. Nuko umwe mu bigishwa uwo Yesu yakundaga akaba yegamiye Yesu mu gituza, Simoni Petero amwicira ijisho aramubwira ati, mubaze uwavuga uwo ari we. Wa mwigishwa uko yakegamye mu gituza cya Yesu aramubwira ati, nyagasani uwuvuze ninde? Yesu aramusubiza ati, nuwo ngiye gukoreza umugati nkawumuha. Nuko akoze ikimanyu cy'umugati agihereza Yuda mwene Simoni Sikariyoti. Yuda ngo amare kwakira uwo mugati se kiba mwinjiramo. Nuko Yesu aramubwira ati, ibyo ugiye gukora bigire vuba. Ariko mubari aho ku meza ntihagira umenya ikimuteye kuvuga atyo, kubera ko Yuda yari asanzwe ari umubitsi. Bamwe bakeka ko Yesu yashatse kumubwira ngo ajye kugura iby'umunsi mukuru cyangwa se ngo agire icyaha abakene. Amaze kumira icyo kimanyu cy'umugati ahera kasohoka, hari nijoro. Yuda amaze kugenda, Yesu aravuga ati, ubu rero umwana w'umuntu ahawe ikuzo n'Imana yiherewe ikuzo muri we. Ubwo rero Imana iherewe ikuzo muri we n'Imana izamuha ikuzo muri yo, kandi dore iri hafi yo kumukuza. Twana twanjye, ndacyari kumwe namwe igihe kigufi, muzanshaka, maze nk'uko nabibwiye Abayahudi ni aho ngiye nimushobora kuhajya namwe, ubu niko nibyo mbabwiye. Simoni Petero aramubwira ati, nyagasani ugiye kujya he? Yesu aramusubiza ati, aho ngiye kujya ubu ngubu ntushobora kuhankurikira, ariko amaherezo uzahankurikira. Petero aramubwira ati, mwigisha, ubu se nabuzwa n'iki kugukurikira? No kugupfira nagupfira. Yesu aramusubiza ati, uzampfira. Ndakubwira ukuri koko, isake ntiza kubika utaranyihakana gatatu. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Ivanjili, ipaje y'Ivanjili tuzirikanye iratwereka urukundo rwa Yesu no mu buhemu bwacu. N'igihe twamuhemukiye, abahanga bavuga yuko mu muco wa Kiyahudi gukoreza umuntu umugati ukawumuhereza cyari ikimenyetso cy'uko umuntu mukunda kandi kumuha agaciro gakomeye. Yuda rero akundwa na Yesu kandi afite mu maso ye agaciro gakomeye. Nicyo kimenyetso twumvise ko Yesu amukoreza umugati akamuhereza. Uwatumiye abantu mube yatumiye ntabwo yatumiye ariko bose yabakorezaga. Yashoboraga guhitamo ab'ingirakamaro, abafite agaciro gakomeye mu batumirwa bose, akaba aribo akoreza umugati akabahereza. Yesu mu gukora kiriya muri kiriya kimenyetso ntaga muvuga mu izina. Umwanditsi ni we umutubwira. Yesu we ntaga muvuga mu izina. Mu byanditswe bitagatifu rero
iyo batavuze umuntu mu izina aba ari ukugira ngo buri wese yishyire mu mwanya we mu mwanya w'uwo muntu batavuze mu izina umuntu akaba yavuga rero yuko buri wese muri twebwe afite urwo rukundo Yesu amufitiye urwo rukundo afite urwo rukundo rwo kuba amukoreza akamuhereza kandi amufitiye icyo cyubahiro buri wese muri twebwe buri muntu uzasoma iyi ivanjiri umwanditsi aragira ngo buri muntu uzasoma iyi ivanjiri akayizirikana azazirikana urwo rukundo nyamara urwo rukundo tubona buri munsi tukarubona by'umwihariko muri buri gitambo cy'Ukaristiya ko nyagasani atwiha ubwe muri buri gitambo cy'Ukaristiya buri wese kandi akamukorera icyo kimenyetso cyo kumwiha kigaragaza urukundo amukunda kuko ntabwo twese nanone ntabwo dusubiza kimwe urwo rukundo ntabwo turusubiza uko bikwiye aha nanone ndagaruka kuri iyi ivanjiri Yesu arababwira ngo umwe muri mwe agiye kungambanira nanone ntabwo ashyira izina ry'ugiye kumugambanira umwe yaba n'undi wese n'ikibigaragaza nuko bose barebanye kurebana n'ukumva ko bose bari capable yo kugambanira Yesu Kristo bose bashobora kumugambanira nta n'umwe muri utamugambanira nicyo cyatumye barebana natwe rero dushobora kumugambanira nange nshobora kumugambanira cyangwa se nange ndamugambanira umwe muri mwebwe nanone nukugira ngo buri wese uzasoma iyi ivanjiri buri wese uzazirikana iyi ivanjiri azumve ko ari umwe muri bariya badasubiza neza urukundo rw'Imana badasubiza neza icyo cyubahiro Imana ibaha n'umwe muri bo n'umwe muri buri twebwe uvuze umwe muri twebwe uko twicaye hano muri kiliziya nta wamenya uwo ari we ariko buri wese yakwishyira mu mwanya we ariko kandi umuhamagaro wacu noneho ni ukuba umwe wa wundi Yesu Kristo yakundaga nawe ntabwo wamuvuga mu izina avuga ngo wa wundi Yesu Kristo yakundaga ntibamuvuge mu izina nanone ni ukugira ngo buri wese muri twebwe yumve ko akunzwe n'Imana kandi asubize uwo muhamagaro wo gukundwa n'Imana yegame mu gituza cya Yesu kwegama mu gituza cya Yesu bishatse kuvuga gusubiza uwo muhamagaro wacu uwo muhamagaro bishatse kuvuga gusubiza urwo rukundo rw'Imana ni wa wundi Yesu Kristo yakundaga wa mwigishwa Yesu yakundaga uwo mwigishwa Yesu yakundaga ni wowe ni njyewe iki cyumweru gitagatifu rero tusaba ingabire yo kugira ngo natwe dusubize urwo rukundo turusubize urwo rukundo turusubize noneho ikimenyetso kizagaragaza ko urwo rukundo twarushubije nuko hasabamo hagati yacu umusabano cyangwa se communication ituma Yesu aduhishurira byose abaraho bose ntabwo bahishuriwe niwe wariwe n'ugiye kumugambanira nta nubwo bamenye icyundi ugiye kumugambanira ntibamenye icyo agiye gukora asohotse bakomeje gukeka ariko wa wundi wegamye ku gituza cya Yesu yamenye uwo ari we n'igihe asohokeye yamenye ibigiye kuba Yesu amumenyesha byose amubwira byose tusabe rero gusubiza urwo rukundo kugira ngo hagati yacu na Yesu habemo uwo musabano n'iyo communication ituma tumenyesha byose kubera urwo rukundo.